Nabwiraga abantu ngo bakomere baririmbe haleluya. Nanjye ndirimbira Imana nishimye, ndirimbira Imana nyuzwe. Imana yacu nishimye. Amina. Ubu njya nkunda kunezerwa, haleluya. Amina. Nkaririmbira Imana numva nta kibazo. Imana yacu nishimye. Amina. Nabwiraga abatwumva rero ngo bakomere. Ntabwo kuririmbira Imana ari uko umuntu aba afite abana, ntabwo kuririmbira Imana ari uko umuntu aba afite umutungo, ahubwo kuririmbira Imana ni ukuyinezeza ukanyurwa nayo. Imana yacu nishimye. Bene data, abakurikiye televiziyo Abahiriwe, Imana mu ijuru aho umugisha. Turi kumwe n'umushyitsi, mwene data, umukozi w'Imana. Twagira ngo atangire yibwira abadukurikiye kuri televiziyo Abahiriwe, yongere yivuge amazina ye, narangiza anasengere abantu bakurikiye televiziyo Abahiriwe, narangiza aduhe agaseke yaje adupfundikiriye, azaniye televiziyo Abahiriwe, inshuti za televiziyo Abahiriwe, abadukurikiye bicecekeye, abajya batubwira ko badukurikirana buri munsi uko bwije n'uko bukeye ku biganiro byacu dushyiraho, twamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, duhumuriza imitima y'abantu. Ni karibu rero, watangira wibwira abantu badukurikiye, ni karibu. Murakoze. Nitwa Mukankero Leonira, iryo banziho cyane ni Roza. Ndi umudamu wubatse, mfite umutware umwe. Imana iduhane umugisha. Amen. Kugira ngo rero nkomeze abantu bakorera Imana batinya ko hari ibyo Imana itabahaye, nagira ngo mbahe ubuhamya, mbakomeze, mbabwire yuko ngewe nkiri mu murimo w'Imana, nkiwukora kandi nkawukora nishimye, mpimbaza Imana. Amen. Nagira ngo mbabwire yuko abantu bajya mu murimo w'Imana bageraho bakivumbura, bakavuga ngo Imana ntabwo yabahaye abana. Nagira ngo mbakomeze, nagira ngo mbabwire aho nicaye aha ngaha ko nta mwana mfite, ariko nkaba nkorera Imana nezerewe rwose, mpimbaza Imana, nyiririmbira muri korali, nzinduka mu gitondo muri nibature, ngenda nkaririmbira Imana butaracya, haleluya. Amina. Ndirimba muri korali yitwa Gofero yo mu Gatenga, nkazinduka saa 10:30 njya kuririmbira Imana, nkatambira Imana. Si uko njyayo kubera mfite ibintu byinshi, si uko njyayo kubera ari ubutunzi, ahubwo ngenda ngiye guhimbaza Imana, ntabwo mba ngiye guhimbaza abantu. Ubu ngubu narashatse ariko nta bana mfite, maze imyaka 26 mbana n'umutware, ntabwo dufite abana, ariko mpimbaza Imana nkumva ndanezerewe, haleluya. Amen. Imana yacu nishimwe. Amen. Nagira ngo rero nkomeze abantu bashaka kubivamo ngo hari ibintu itabahaye, bakomere. Ntabwo twagiye mu nzu y'Imana tugiye gushaka imitsima ariyo tugiye kureba, ahubwo twagiye dukurikiye Imana Uwiteka Nyiringabo, kuko ari we ukomeza abantu, kuko ari we ufite umuryango, kandi Uwiteka Imana niwe ugira abo bana nyine, haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Tugeze mu nzu y'Imana rero twagiye dufite intimba, tubabaye, ariko tugezeyo turaruhuka, haleluya. Amina. Dusanga mu nzu y'Imana hariyo abana benshi. Dusanga mu nzu y'Imana hariyo ubutabazi, haleluya. Amina. Dusanga mu nzu y'Imana harimo kunezerwa. Kandi Imana ikatubwira ngo nitugera kuri rwa rurembo, Imana yacu nishimwe, Amina. ntabwo tuzabazwa ibyo, ahubwo tuzabazwa imirimo no gukiranuka. Imana yacu nishimwe. Amina. Nihabwe icyubahiro. Amina. Nakomezaga abantu rero barimo kutwumva, nakomezaga nk'umuryango, abantu babana nta bana bari babona, nagira ngo mbakomeze bihangane, bakomeze bakore umurimo, haleluya. Amina. Bakore umurimo badashidikanya, bakore umurimo badafite intege nkeya, kuko twamenye ko Yesu wacu aruta abo bana. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Nihabwe icyubahiro. Amina. Nabwiraga abantu ngo bakomere baririmbe haleluya. Nanjye ndirimbira Imana nishimye, ndirimbira Imana nyuzwe. Imana yacu nishimwe. Amina. Ubu njya nkunda kunezerwa, haleluya. Amina. Nkaririmbira Imana numva nta kibazo. Imana yacu nishimwe. Amina. Nabwiraga abatwumva rero ngo bakomere. Ntabwo kuririmbira Imana ari uko umuntu aba afite abana, ntabwo kuririmbira Imana ari uko umuntu aba afite umutungo, ahubwo kuririmbira Imana ni ukuyinezeza ukanyurwa nayo. Imana yacu nishimwe. Amina. Nubwo buhamya rero nabahaga, nagira ngo abantu bari banamutse gukora imirimo, bari batangiye gutambika ibirenge bareka umurimo w'Imana ngo ni uko hari ibyo itabahaye, nagira ngo mbakomeze. Imana yacu ihabwe icyubahiro, amen. Amen. Turagushimiye rero. Kandi ibyo ari byo byose hari abantu bazakurikira ubuhamya, benshi bazagiraho ibibazo bimwe na bimwe, kandi tuba tuhababereye kugira ngo bagire ibyo basubizwa, kugira ngo bagire izindi nama bakuramo hano. Umuririmbyi yararirimbye ngo ikigeragezo kirahanda, ngo noneho iyo giturutse kuri mwene so cyo kiba ikindi kibazo. Hanyuma birashoboka ushatse, uvuze ko wamaze imyaka 26, se ukimara gushaka imyaka 2, 3, 5, kubera ko ntabwo wahise ukomera nk'uko ukomeye muri iyi myaka. Ibyo ari byose hari ibintu byagiye bigusitaza, ukagenda bikubabaza. Twagira ngo nabwo tunyuriremo gakeya, harimo ibyo ugenda wibuka, harimo n'ibiyenda n'ibyo wagiye wibagirwa, kubera ko Yesu yagiye akomora inguma, kubera ko bafite Yesu Kristo bafite byose. Ariko ibyo ari byose inshuti z'Abahiriwe TV nabo bazagira amatsiko kugira ngo bamenye bimwe na bimwe bakubazaho aha ngaha. Ni karibu. Yego, murakoze. Nkimara gushaka nashatse 96, murumva ko ari kera. Nari nkwiye kuba mfite n'abuzukuru. Ni ukuri. Ariko nagumye ntegereje. Ubwo nari ntarakizwa, ndakomeza ndategereza, mfite umubabaro, mfite n'agahinda n'intimba, ariko ngize amahirwe Uwiteka arantabara. Ampa agakiza, ni ukuri ndakizwa. Maze gukizwa ngira amahirwe angabira n'umurimo wo gukora. Njya muri korali yahoze yitwa ari korali y'ababyeyi, ariko ubu twarakomeye, twitwa korali Debora. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Ibonye ko nyiririmbira rero, ibonye yuko nyinezerewe, nyikorera ibintu byiza nezerwa, irongera inyongera undi murimo, irongera inyongera korali ya Nibature yitwaga korali Intwarane. Natwe ubu twongeye iduhindurira izina, twitwa korali Gofero. Amina. Kubera yuko yabonye mbikora mbikunze, iranyongera inyongera akazi. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Iyo mirimo rero ijya intunga, ni akazi ngira, ariko iyo mirimo irantunga kubera gukorera Imana. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Amina. Ni ukuri ntabwo mvuga ngo naburaye, ntabwo mvuga ngo umwenda, Uwiteka ajya anyambika. Haleluya. Amina. Ajya angirira neza kubera ukuntu ababona anezerewe. Nkimara gushaka rero nakunze kurwara cyane, nkarwara nkaguma mu nzu, nkarwara bakanjyana kwa muganga bagacisha mu cyuma, ahantu hose uburwayi bakabubura. Haleluya. Amina. Ariko dufite umubyeyi ukomeye, Haleluya. dufite Imana ijya iseruka aho abaganga barebye bagaheba. Haleluya. Amina. Dufite Imana ijya ituvura. Imana yacu nishimwe. Amina. Barakomeza barakurikirana ahantu hose, ndagenda za Masaka, bagenda bancisha muri za radiyo, bancisha mu byuma, banjyana, turagenda tujya hariya i Kanombe, naho nca mu byuma inshuro nyinshi, indwara bakayireba bakayibura, kandi naribwaga umubiri wose. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Ubwo niko numvaga mbabaye bene data, ariko nko muri icyo gihe nabwo nabaga ndi mu murimo, ntabwo narekaga kuririmbira Imana. Najyaga kuri aho numvaga bicogoreye, naragendaga nkaririmba. Imana yacu nishimwe, nihabwe icyubahiro. Amina. Biza gukomera cyane, ni ukuri ndarwara ukuguru kurabyimba, hazamo ikibyimba ariko kizamo imbere, kijemo imbere, najya kwa muganga bancisha muri sikaneri, ikibyimba bakakibura, bagasanga ari ntacyo. Ariko dufite Imana yaserutse. Amina. Haleluya. Amina. Nabwiraga abantu rero bafite uburwayi bukomeye ngo dufite umuganga, dufite dogiteri uri hejuru y'abadogiteri. Bagezeho barantera sifera, banyohereza Faisal, njya guca muri emerayi, bancishamo, nabwo uburwayi barabubura. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe, Amina. nihabwe icyubahiro. Amina. Ariko dufite umuganga, dufite umudogiteri uruta ibyo byuma byose. Haleluya. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Amina. Imana yacu nishimwe. Amen. Bagezeho banshyira mu rugo, bararambirwa banshyira mu rugo, abantu bakaza kunsengera mu rugo. Imana ikora imirimo. Haleluya. Imana ishimwe. Nubwo ubu ngubu ntarakira, n'ubundi uko kuguru kukindya, icyo kibyimba kikirimo, ariko Imana hari ukuntu ikiyongesha, hari ukuntu Imana igenda ikora. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Ubu ngubu nsigaye mbasha kujya kuririmba, nkabyinira Imana, nkahagarara umwanya. Ubundi najyaga njya muri repetisiyo bakarepeta nicaye, tukarinda dutaha. Ariko ndashima Imana ubu ngubu ko basigaye baduha indirimbo, nanjye nkajya ku ruhimbi. Haleluya. Amina. Nanjye nkaririmbira Imana. Imana yacu nishimwe. Amina. Nakunze rero kugira umurimo wo gusenga, nkasengera abana b'abasore n'abakobwa, nabyo mbihererwamo umugisha. Imana yacu nishimwe. Amina. Umunsi umwe umukozi w'Imana araza arambwira ngo kubera utapfuye, ngo icyatumye udapfa ngo niba ari abantu usengera. Haleluya. Amina. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Amina. Ndashima Imana rero ko ndiho kubw'amashengesho. Yego. Gusenga Imana ni iby'igiciro. Yego. Ndagira ngo mbwire abantu bumva babishyira hasi, ahubwo babikomeze. Yego. Kuko gusenga Imana bigira umumaro mwinshi iyo usenganye umwete. Haleluya. Amina. Imana yacu nishimwe. Amina. Nagira ngo rero nkomeze bene data barimo kutwumva n'abatari bakizwa bafite uwo mubabaro, baze mu nzu y'Imana. Ndabakangurira kuza, kuko mu nzu y'Imana niho hari uburuhukiro, mu nzu y'Imana niho hari amahoro, mu nzu y'Imana hafite byose. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Nagira ngo rero mbahe ubwo buhamya, namwe bubakomeze, abari ahantu hirya no hino bumva ubwo buhamya. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha rero, kandi ukomeje abantu benshi, harimo abantu babuze urubyaro, benshi bajya gushaka abapfumu, abenshi bajya kuraguza, benshi basenya ingo zabo zirasenyuka kubera ibyo bibazo byose. Ariko uyu munsi watangiye utubwira ko uri umudamu wubatse kandi ufite umugabo umwe, ibyo byose muracyabana kandi urugo ruracyakomeye. Abantu benshi nabo bakagiraho amatsiko ako kantu, kuko ubu hari abantu nyine bazisenye kubera kubura urubyaro. Rero kubera ko bo babonye hari ibyabananiye, bazi ko n'abandi bose batabonye bahita imbyaro babivamo baragenda. Ndabazi benshi bagiye babivamo, ariko njye nikomeje ku Imana, aho izashakira niyo ibafite, izabatanga. Kandi naho imitini itatoha, inzabibu ntizera imbuto, ntabwo tuzareka gukorera Imana yacu. Haleluya. Amina. Yobu yaravuze ngo nta kizamuvanaho ubunyangamugayo, ngo azakomeza agira ibyiringiro ayikurikire. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Amina. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha rero, abakurikiye televiziyo abahiriwe, murabona ko tuba twabateguriye ibintu byiza. Imana ibahe umugisha, reka twikomeze kuri Kristu. Bibiliya yarambwiye ngo ni ryo buye ryanzwe n'abubatsi, ariko riba rikomeza imfuruka. Nawe komera kandi ushikame, kandi Imana yo mu ijuru yo ifite byose mu kiganza cyayo, irabifite, n'ubundi izi neza igihe cyo gukora cyayo, ntabwo igihe cyayo kijya kirenga. Ntabwo kijya kirenga. Ni ikivuga ngo imyaka ngo iyi n'iyi. Oya, mu gihe gikwiriye baguha. Bishobora no kumpera batatu umunsi umwe. Kuko ibifite mu biganza byayo. Kandi ndayirindiriye. Ndacyicaye kuri Nzayimana. Ndategereje. Ndategereje. Kandi uyifitiye icyizere. Nifitiye icyizere yuko izabikora. Kandi naho itabikora, tuzakomeza tuyikurikire, kuko ntabwo twaje dukurikiye ibintu. Nta migati twaje dukurikiye, ahubwo twaje dukurikiye Uwiteka. Amen. Amen. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha, urakoze cyane. Yego, murakoze.